Nongiye kuguhikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Nizere yuko umeze neza cyane aho uherereye hose, kandi uri kugira ibihe byiza. Uri kumwe na Natasha Kiza nk'ibisanzwe. Ndashaka kugira ngo nguhe ibimenyetso uyu munsi bitanu bigaragara yuko uri mu mubano, uri kwihuta cyane ku buryo ejo cyangwa ejo bundi utabyitondeye mu by'ukuri bishobora kugusigira ibikomere bikomeye cyane mu rukundo. Hari amabaruwa menshi maje kwakira y'abantu bari kunyandikira bambwira bati uyu mukobwa twakundanye mu by'ukuri ni wanzanye mu rukundo, ariko niwe urimo uransiga mu bintu yanyinjijemo. Uwundi nawe ati umusore twarakundanye ariko muri iyi minsi arimo arampa umwanya we yuko utari kuboneka cyane, ese mbigenze gute? Ibi rero byatumye nkora iyi video kugira ngo nsubirize hamwe ibibazo ngumya kubona abanyandikira kuri Instagram cyane. Murakoze cyane nawe, kandi niba ufite icyo ushaka kumbwira wanyandikira kuri Instagram ukoresheje Natasha Kiza gatatu, wahita ubona Instagram yanjye cyangwa se ukareba kuri homepage. Aho ngaho hariho Instagram ndetse na email nkoresha ku buryo wahita umbona ako kanya. Ntabatindiye rero, ibyo bimenyetso bitanu ni ibihe umubano wihuse cyane waba uherereyemo uzaranga iyo couple yanyu? Ikintu cya mbere kizabiranga mutamaranye kabiri, navuga hano kwezi cyangwa se ibyumweru bikeya, uyu muntu yahise akubwira ijambo ati ndagukunda. Ijambo ndagukunda ni ikintu gikomeye cyane cyane ku bantu babizi signification yabyo. So iyo ubyiye umuntu ndagukunda mu by'ukuri ntubivugane yuko hari amarangamutima, wamubonye ateye neza, asa neza, ni umuntu uri edike, ni umuntu ufite ubumuntu muri we. So kuko wamubonye ibyo byose, amarangamutima, ibintu byihuse cyane bise bigutera kuvuga uti ndagukunda. Mu by'ukuri uvuze iryo jambo ndagukunda ntiwari wamenya umuntu hashize ibyumweru bibiri. Nta kuntu ushobora kumenya umuntu only mu masaha makeya ubonanye nawe, 40, 42, that's impossible. So bisaba igihe runaka kugira ngo uwige ku muntu umumenye mbere yuko uvuga iryo jambo ndagukunda. Ushobora kuba rero wararibwiwe iri jambo uti ndagukunda mu ntangiriro, nta kwezi, nta byumweru na bikeya bitambutse umubonanye n'uwo muntu. Icyo rero ni kimwe kizaranga iyo couple waba uherereyemo ufite urujijo wibaza uti kuki uyu muntu ahinduka umunsi ku wundi. Ikindi kintu uzasanga iyo couple yanyu uherereyemo yaguteye urujijo umunsi ku wundi, nuko uyu muntu ako kanya hadaciye kabiri yahise akwaka ati ese wambera umukunzi. Aha ntago byoroshye na gatoya guhita ubwira umuntu uti mpa urukundo rwawe. So mwarabyihutishije cyane, uhita wideklara ako kanya, ubaye umu girlfriend wanjye, ubaye umu boyfriend wanjye. Nta mwanya uhagije mu by'ukuri wafasheho kugira ngo wige kuri uwo muntu, umenye icyo akunda, umenye icyo yanga. Teka rero, icyo nacyo ni ikintu kimwe gishobora kuranga yuko uwo mubano wanyu ushobora kuba ari warihutishijwe cyane bitewe n'uburyo yahise akudeklara avuga ati uri umukobwa dukundana cyangwa se uri umuhungu dukundana. Ikindi rero uzabona muri iyi couple yanyu, nubwo mutari mwamara igihe kinini kirekire, uzasanga umwe muri mwebwe afata umwanya uhagije wo kukwandikira umunota ku wundi cyangwa se kuguhamagara umunota ku wundi. Ntago aguha umwanya uhagije wawe bwite. So ikintu kiriho communication ye ihagije cyane, usanga iri muri text message, usanga iri mu mapela guhamagara. Nta mwanya uhagije ubona wawe wo kuvuga uti reka se tupange tujye guhurira ahantu runaka tuze kubiganiraho, ahubwo ibiganiro bye byinshi cyane ubisanga biri kuri iyo telefone ye, niho guhamagara, niho kuvugisha. Akenshi iyo ukoresheje ubu buryo bwa communication biciye muri muri telefone cyangwa se za email, akenshi usanga ata identite ye. Aha nabisobanura gute? Iyo uhamagara buri munsi ugenda uta agaciro imbere y'uwo muntu cyangwa se message umwandikira buri munsi, kubera yuko niba uwo muntu ashaka kugira ngo akwigeho umunsi ku wundi, noneho asa nkaho
ahuzwe cyangwa se ari guhabwa ibintu byinshi nta matsiko uri kumutera yo kuvuga ati ase uyu muntu ko ntari namumenya neza niki kindi cyakukoresha kugira ngo mumumenye moa ariko wowe warangije kwifungura wamubyiye buri kintu cyose ushobora kuba uri kurakara kano kanya ukamwoherereza message ndende cyane kuki utari kunyandikira kuki ngo uhamagara ntunsubize bimeze gute bimeze gute. So icyo ni ikintu kikwereka yuko uwo mubano uri kwihutishwa cyane kubera yuko nta break iri hagati yo guhamagarana cyangwa se kwandikirana. Ni byiza guhamagara umukunzi wawe ariko bitari buri munsi buri munsi buri munsi. Ikindi rero uzasanga iyi couple irimo kwihutisha umubano wayo uzasanga yarangije byarangiye hashize icyumweru cyangwa se ukwezi yarangije kukubwira inshuti ze yarangije kukubwira umuryango we. Iki rero iyo cyakozwe nacyo mu gihe gitoya gishoboka umaje kumenyana n'uwo muntu ni kikwereka yuko umubano wanyu uri mu bwihuta cyane cyane bihagije kubera yuko ntago mwari mwafata umwanya uhagije wo kugira ngo mumenyane. Ntago uzi ikintu kimubabaza, ntago uzi ikintu kimunezeza, ntago uzi ibintu byinshi ku buzima bw'uwo muntu muri kumwe nawe ariko wise wereka umuryango cyangwa se wise wereka inshuti zawe. So icyo nacyo rero ni kimwe kiranga couple zihutisha cyane umubano. Ikindi kintu cya nyuma hano narangirizaho, iyo urimo uramenyana n'umuntu noneho bitewe n'amarangamutima bitewe na feelings buri muntu wese afite, you know, ibintu biba biri fire, ibintu biba biri umuriro uri kwaka hagati yanyu mu mitima yanyu donc ahantu hose muri kumwe, noneho finalement mukaza gutera akabariro. Aha ngaha niyo finale y'ibintu aho bizambira byose surtout ku bakobwa. Iyo uri umukobwa s'il vous plaît uga ukemerera umuhungu ku nshuro ya mbere ntabwo mwari mwamenyana bihagije. Abahungu bagira tekinike nyinshi cyane bakoresha kugira ngo bagere kuri iyo ngingo. Ashaka kwicara akakwandikira umunsi ku wundi ariko hari target ashaka kugira ngo agereho. Simvuze abahungu bose muri rusange, ndavuga abahungu bamwe na bamwe bafite ingeso nk'izo ngizo. Rero abana b'abakobwa bari hanze ahangaha, iyo ubonye umuhungu nk'uwo nguwo ukujeho ukabona ikintu cya mbere afite umuvuduko mwinshi. Hari umwari wigeze kunyandikira arambwira ati hari uwo twari tumaje igihe kigufi yadukundana mu by'ukuri yanyishimiye nange namwishimiye ariko tuza kugera aho ngaho tuza kuryamana mu by'ukuri kano kanya nta nubwo ashaka no kugira ngo afate na telefone yanjye cyangwa se message zanjye. Icyo rero ni ikintu kimwe kigaragaza umubano wihuse cyane, aho abana b'abakobwa benshi usanga bagwira mu bibazo kubera yuko batafasha umwanya wo kugira ngo bijye kuri abo bahungu baba bari gukundana nabo. Si abahungu bose ariko kuko ni bamwe baba bafite ingeso nk'izo ngizo. So ni ukwitonda cyane mu gihe uri gukundana n'umuntu, ufata igihe gihagije cyane cyo kugira ngo umumenye mbere yuko uvuga uti karibu tugiye kubana cyangwa se tugiye gukora mariage cyangwa se akira buri kintu cyose kiri kuri njyewe. Nibyo rero nabateguriye uyu munsi, nizere yuko hari uwo birafasha niba bigufashije. Ndagusabye rero niba ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe kuma thumbs up, ikindi sharinga izi video zanjye kuri social media yawe, kuri WhatsApp yawe, kugira ngo abantu benshi babashe kubona ubutumwa nk'ubu ngubu bwubaka society. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Bye-bye.